bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Nimugire umunsi mwiza. Uyu munsi ni icyumweru cya mbere cya Adventi umwaka A. Amasomo tuzirikana, isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 2 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5. Turumvamo ko ingoma dutegereje ari ingoma y'amahoro. Muri Yerusalemu nshya, abantu b'amahanga yose bazaba intore z'Imana, bahuzwe n'ubwumvikane n'ubucuti, ari nacyo natwe kigomba kuduhuza. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwandikiye Abanyaroma, umutwe wa 13 guhera ku murongo wa 11 kugeza ku wa 14a. Turumvamo ko umukristo atagenda mu mwijima, ahubwo yambara intwaro z'urumuri. Nk'uko Pawulo intumwa bivuga, kugira ngo dutegereze ukuza kwa Nyagasani, tugomba kwirinda ingeso mbi zose. Ivanjiri ni ya mutagatifu Matayo, umutwe wa 24 guhera ku murongo wa 37 kugeza ku murongo wa 44. Turumvamo ko tugomba kuba maso kuko Nyagasani ari hafi kuza. Gukora, kurya, kunywa ndetse n'ibindi byinshi, ibyo tubihoramo buri munsi, ariko ntibidusinzirize mu by'isi kuko bizashira. Ariko Yesu we ahoraho kandi azagarukana ikuzo. Tumwakire none, atazadutungura atuzanira urubanza. Muhaguruke dutangire igitambo cya misa. Tugiye gutega amatwi isomo rya mbere usanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 5. Muri iri somo turumva zimwe mu mpanuro z'umuhanuzi Izayi utubwira ko hari umusozi ingoro y'Uhoraho yubatseho uzasumba iyindi misozi, bityo amahanga yose akaza ahugana. Bavandimwe, aya magambo ni ayacu. Natwe twaje duturutse ahantu hatandukanye tugana iyi ngoro yubatse kuri uyu musozi. Dutega amatwi ijambo rye, tumwemerere aduhindure, nibwo tuzagendera mu rumuri rw'Uhoraho. Turyumve. Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Ibyo Izayi mwene Amosi yabonye
byerekeye Yuda na Yeruzalemu. Mu bihe bizaza hari ubwo umusozi w'ingoro uzashyirwa ku kanunga usumba imisozi yose, nuko amahanga yose agende awugana. Abantu b'ibihugu byinshi bahaguruke bavuga bati, nimuze tuzamuke tujye ku musozi w'Uhoraho, ku ngoro y'Imana ya Yakobo. Azatwereka inzira ze tuzikurikire. Nibyo koko amategeko ava i Siyoni, i Yeruzalemu hagaturuka ijambo ry'Uhoraho. Azacira amahanga imanza, akiranure abantu b'ibihugu byinshi. Inkota zabo bazazicuramo amasuka, amacumu yabo bayacuremo ibihabuzo. Ihanga ntirizongera gutera irindi nkota, ntibazongera ukundi kwiga kurwana. Inzu ya Yakobo nimuze tugendere mu rumuri rw'Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mbega ibyishimo nagize igihe bambwiye bati, tujye mu ngoro y'Uhoraho. None urugendo rwacu rutugejeje mu marembo yawe Yeruzalemu. Yeruzalemu umurwa wubatse neza, umujyi ucinyiye cyane, hari imiryango y'Uhoraho iza mu mutambagiro gusingiza Uhoraho, uko Israheli yabitegetse. Tugenda n'ibyishimo dusanganira Nyagasani. Imwifurize Yeruzalemu amahoro, utabagukunda bose baragahorana ituze. Amahoro naganze mu nkike zawe, n'ituze rikwire mu rugo rwawe. Kubera abavandimwe banjye n'inshuti zanjye, ntimbajwe no kukubwira ni amahoro naganze iwawe. Kubera ingoro y'Uhoraho Imana yacu, nifurije ishyari riwe. Tugiye kumva isomo rya kabiri dusanga mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 13 umurongo wa 11 kugeza ku wa 14. Nitwambara intwaro z'urumuri. Pawulo Mutagatifu araduhamagarira gukanguka tukava mu icuraburindi ry'ibikorwa bibi tukagendera mu rumuri, kuko kurokorwa kwacu kuri hafi. Tubyumve. Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyaroma. Bavandimwe, mumenye ko aya magingo turimo ari igihe cyo gushiguka mu bitotsi, kuko ukurokorwa kuturi hafi ubu ngubu kurusha igihe twakiriye ukwemera.
ijoro rirakuze, umunsi ugiye gucya. Nitwiyake rero ibikorwa by'umwijima, maze twambare intwaro z'urumuri. Tugendane umurava nk'abagenda ku mugaragaro amanywa ava, nta busambo, nta businzi, nta busambanyi, nta biterasoni, nta ntonganya, nta shyari. Ahubwo nimwiyambike Nyagasani Yezu Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu abwira abigishwa be ati, mu gihe cy'ukuza k'umwana w'umuntu bizamera nko mu minsi ya Nowa. Muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga kandi baranywaga, bashakaga abagore cyangwa abagabo, kugeza umunsi Nowa yinjirije mu bwato, nuko abantu ntibagira icyo bamenya kugera igihe umwuzure uziye ukabahitana bose. Nguko uko bizamera mu gihe cy'ukuza k'umwana w'umuntu. Mu bagabo babiri bazaba bari mu mirima, umwe azatwarwa undi asigare. Mu bagore babiri bazaba basya, umwe azatwarwa undi asigare. Nuko rero murabe maso, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azaziraho. Murabizi, iyaba nyir'urugo yamenyaga igihe cy'ijoro umujura azaziraho, yabaye maso maze ntareke bamufumurira inzu. Namwe rero nimube maso, kuko umwana w'umuntu azaza igihe mudakeka. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, ineza, amahoro n'impuhwe bikomoka kuri Nyagasani Yezu Kristo bihorane namwe. Ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere kwa buri mwaka ni umunsi twita w'abonane, twifurizanya umwaka mushya muhire. Muri kiliziya yacu umwaka wa liturujia utangirana n'icyumweru cya mbere cya diveni. Uyu munsi rero nk'abakristu dutangiye umwaka mushya wa liturujia muri kiliziya nk'uko babitwibukije umwaka A. Natwe rero ni bonane yacu. Mugire mwese
umwaka mushya muhire. Buri muntu uri hano narebe mugenzi we umuri iruhande maze amubwire ati muri kiliziya gira bonani, gira umwaka mushya muhire. Umwaka wacu ariko ntabwo ari uwo kurya no kunywa. Umwaka wacu dutangirana n'igihe cya Adiventi ni igihe cy'ibyumweru 4 bidutegurira umunsi mukuru wa Noheli, aho duhimbaza ibara ryo kwigira ubuntu kwa Jambo. Ni kimwe mu bihe bikomeye by'ubuzima n'ubutumwa bya Kiliziya. Ni igihe kidufungurira paje nshya mu buzima bwacu bwa gikirisitu. Uyu munsi nitube bashya. Muri kano kanya ndagira ngo tubanze twibukiranye icyo Adiventi ari cyo, mbere yo kuzirikana kuri bimwe iki gihe kidusaba. Icyo Adiventi twibutsa, bavandimwe, uyu munsi nk'uko maze kubabwira twinjiye mu gihe gishya cyitwa Adiventi. Adiventi rikaba ari ijambo twavukize mu Kinyarwanda, ariko rikaba ryaraturutse ku jambo ry'Ikilatini rivuga Adventus. Iryo jambo Adventus rivuga ukuza, amaza, cyangwa se ugusurwa. Mu bihe bya kera by'Abaromani, iryo jambo ryavugaga ukuza k'umutegetsi ukomeye, umwami w'igikomangoma aje gusura imwe mu ntara yayoboraga. Ariko banarikoreshaga bashaka kuvuga ukuza kw'ikigirwamana kije kwigaragaza no kugaragaza imbaraga zacyo, cyane cyane kikazigaragariza mu mihango abantu bahimbazaga bambaza icyo kigirwamana cyabo. Abakristo rero batira ijambo, barikoresha bashaka kumvikanisha isano n'umubano bafitanye na Yezu Kristo. Yezu Kristo ni umwami wacu. Yezu Kristo ni umwana w'Imana waje wacu ku isi, yigira umuntu ngabane natwe. Yafashe kamere yacu bene muntu, atura muri twe, abana natwe, kugira ngo aduhaze ibyiza bimukomokaho, kandi icyiza gisumbye ibindi ni umukiro w'iteka n'ubuzima bw'iteka yatuzaniye. Bavandimwe, Adiventi rero ni igihe cyo kwitegura kuza kwa Nyagasani Yezu. Ni igihe kidukangura kugira ngo twakire Nyagasani. Tuzi ko Nyagasani Yezu Kristo yaje ubwa mbere yiyoroheje muri kamere muntu yemeye kugira iye, aza kuzuza wa mugambi wa kera na kare Imana yari dufitiye wo kuzatwoherereza umucunguzi. Ariko waje niwe uhora aza mu buzima bwacu ku buryo bwinshi, kugira ngo atubere inshuti tubana, umukiza udutabara na musangirangendo mu rugendo rwacu rugana ijuru. Yezu Kristo waje uhoraza niwe kandi uzagaruka yisesuye y'ikuzo, kugira ngo tugororerwe ku mugaragaro ibyiza dusezeranyije, ibyiza dutegereje ubutarambirwa, dutegereje twizeye. Igihe cya Adiventi kikaba kitwibutsa ko Imana iri kumwe natwe, ntiyadutaye, ntiyataye isi yacu,
ntiyadusize twenyine, ntiyadutereranye. Imana ni Emmanuel w'ubuzima bwacu. Nubwo tudashobora kuyibonesha n'amaso yacu y'umubiri cyangwa ngo tuyikoreho n'ibiganza byacu, ariko turayumva. Tuyumva mu buzima, tuyumva mu byiza iduha, tuyumva mu migisha iduhundagazaho, maze rero Adiveni ikongera kwemeza ko turi kumwe n'Imana, kandi kwihora itugenderera ku buryo bwinshi. Ndagira ngo babwire ibintu bitatu tugomba kwitaho muri iki gihe cya Adiveni, ibintu bitatu Adiveni duhamagarira, ngira ngo mbashishikarize. Icya mbere, guha umwanya Imana. Bavandimwe, Adiveni twibutsa ko Imana itugenderera, ihora ikomanga iwacu, ishaka kwinjira mu buzima bwacu, ituzaniye agaseke, irashaka ko tugirana umubano ukomeye nayo, ko tuyigira inshuti yacu, natwe tukayibera inshuti. Akenshi Imana ikomanga iwacu, ariko ntidukingure, kuko turangaye cyangwa tudashaka kuyakira. Hari ubwo tuyikingurira, ariko tugahita tuyibwira ko nta mwanya dufite. Twaba tuyakiriye tuti igihe ni gito, tuti nahejo, ejo haza tuti nahejo bundi, bityo twibera mu twacu, mu byacu twihugiraho. Imana nta mwanya uhagije tuyibonera, ariko dufite igihe cyo kumera imizi mu kabari cyangwa muri za sale zerekana imikino ya siporo, cyane cyane football. Imana nta mwanya tuyibonera, ariko nitubura igihe cyo kujya muri betting, urubyiruko muri hano, cyangwa no kwirirwa imbere ya bya byuma byitwa ibiryabarezi. Imana nta mwanya uhagije tuyiha, ariko tugira igihe kinini cyo kujya mu mazimwe no mu budodi. Mutekereze igihe duta turyohewe no kuvuga mugenzi wacu nabi. Ntitubura umwanya wo kumva ikinamico cyangwa kureba filimi z'amaseri. Tugira umwanya wo kwirwa kuri WhatsApp cyangwa tureba kuri interinete ya makuru yamva hehe najya hehe. Igihe cya Adiveni ni kidufashe guha umwanya Nyagasani. Dushake kandi dufate umwanya wo kuganira nawe, kumurangamira, kuzirikana urukundo dukunda. Hirya no hino muri za serivisi zo mu gihugu cyacu tujya tubona ahantu handitse ngo na yombi cyangwa customer care. Imana nayo tugomba kuyakira na yombi, kuyakira na care. Atari uko ikeneye care yacu, ahubwo ko care duha Imana ari twe igarukira, ikakungukira ingabire zidukiza. Bavandimwe, twegera Imana nk'uko nayo yatwegereye kandi ihora itwegera, tuyihe ikibanza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nyagasani aba ariwe ufata umwanya w'ibanze mu buzima bwacu bwa buri munsi. Icya kabiri, guha umwanya Imana bijyana no kuba maso. Twumvise Pawulo Mutagatifu atubwira mu isomo rya kabiri ati mumenye ko y'amagingo turimo ari igihe cyo gushiguka mu bitotsi, kuko ukorokorwa kuturi hafi ubu ngubu kurusha igihe twakiriye ukwemera. Igihe cya Adiveni n'igihe cyo gukanguka kuba maso. Tugomba kuba maso kugira ngo tudatungurwa n'umunsi Nyagasani azaziraho. Twumvise Nyagasani Yezu atwibutsa mu ivanjiri ye uko byagendekeye abantu bo mu gihe cya Nowa. Bararyaga kandi baranywaga, bashakaga abagore cyangwa abagabo
kugeza igihe Nowa yinjiriye mu bwato. Koko rero abantu benshi bari barangaye mu by'isi, ntibagira icyo bamenya cyangwa bitaho cyangwa bikanga, kugeza igihe umwuzuye uziye ukabarimbura bose. Hari byinshi natwe turangariyemo, hari byinshi biduma umutima tugasa naho dusinziriye, ntitwibuke kwitegura kwakira uje adusanga. Nidukanguke tube maso bavandimwe, hato Nyagasani atadutungura agasanga tutiteguye. Hari ibintu nka bine numva byadufasha kwitegura Nyagasani buri munsi. Icya mbere ni ugusenga, gusenga dushishikaye, gusenga tubishyize ku mutima. Nitukajye dusenga gusa mu gihe cyateganyijwe, ahubwo ubuzima bwacu bwose ni bubisengesho. Gusenga ubutaretsa, cyane cyane dushishikarira igitambo cy'Ukarisitiya, twibuka ko muri Ukarisitiya Yezu Kristu aza dusanga, akatwiha, akatubera impamba iduherekeza kugeza ku ndunduro y'ubuye. Nituvugurure urukundo rw'isengesho, nituvugurure urukundo dufite igitambo cy'Ukarisitiya. Kristu ahora turembuza, aduhamagarira kubana nawe, kuzabana nawe ubuziraherezo. Ijambo ry'Imana niridukangure, ridufasha kuzirikana amateka yo gucungurwa kwacu, rikaduhwitura, rikadusaba kwisubiraho. Liturujia y'ijambo ry'Imana muri iki gihe cya Diveni izaduha ingero z'abiteguye neza ukuza k'umukiza wacu. Abahanuzi, hari umuhanuzi Izayi, Yosefu Mutagatifu, Bikira Mariya, Yohani Batista. Tuzabarangamire kandi tuzabigane mu kwitegura kwakira Nyagasani. Icya kabiri, kuba inyangamugayo n'indahemuka mu byo dushinzwe, mu butumwa bwacu n'imirimo yacu ya buri munsi. Nyagasani adusanga mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu butumwa dushinzwe, mu mirimo dukora, yubaka ingoma yayo hano ku isi, ikanadutegurira ijuru. Ukora ubutumwa bwe neza aba ari kumwe n'Imana, kandi Nyagasani naza agasanga dukora neza ibyo dushinzwe, azatugoborera. Nimwibuke ijambo yabwiye abigishwa be, ati murabona umunyabintu w'inyangamugayo kandi uzi ubwenge yabuhuye, ngo shebuja azamushinge aba mu rugo rwe, maze ajya abaha umugabane wabo w'ingano mu gihe gikwiye. Arahirwa umugaragu shebuja azagaruka agasanga agenza atyo. Ndababwira ukuri, azamushinga ibyo atuze byose. Bavandimwe, tube inyangamugayo n'indahemuka mu mirimo dushinzwe. Turwanye ubunebwe, ruswa, kwica akazi, kurangarana ibyo dushinzwe cyangwa kurangarana abatugana, kwirirwa kuri WhatsApp mu gihe cy'umurimo, cyangwa dukina amakarita kuri internet n'ibindi. Icya kane cyadufasha gukanguka muri iki gihe n'ibikorwa by'urukundo n'impuhwe. Ibikorwa by'urukundo n'impuhwe ni urufunguzo rukingura ijuru. Yezu yatubwiye abishanye nabo, abashonji, abafite inyota, abagenzi badafite icyo kwambara, imbohe, abarwayi n'abandi. Yabwiye abafasha abo ngabo ati nimuze abaho umugisha na Data, muhabwe ingoma mwateguriye ku isi kuva isi kirema. Nyagasani uje adusanga, aje agasanga turi mu bikorwa by'urukundo n'impuhwe, si twe twamwakira, ahubwo ni twe watwakira n'ingoga. Tugomba rero kongera gukanguka, turangwa n'ibikorwa by'impuhwe n'urukundo dukorera abavandimwe baciye bugufi, abavandimwe Yezu Kristu yishushanye nabo. Ikindi rero, igihe cya Diveni kidusaba ni ukwisukura, tukarwanya ibikorwa by'umwijima. Adiveni ni igihe cyo kwitegura Nyagasani,
rumuri rw'ubuzima bwacu. Iyo dufite umushyitsi turamwitegura, yaba ari uw'imena tugashyiraho akarusho, twambara neza, dutunganya aho azanyura, tugategura aho tuzamwakirira, tumutegurira amazimano meza, dutegura icyo kunywa cyiza n'icyo kurya cyiza. Nyagasani dutegereje ni umushyitsi muhire w'imitima yacu n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Tumutegurire aho azanyura. Si ukwitegura Noheli dutekereza gusa icyo tuzambara, tuzanywa cyangwa tuzarya. Si ukwitegura Noheli dutaka inzira, imihanda n'imijyi yacu gusa. Ni ugusukura mbere na mbere imitima yacu, tuyiranduramo ikibi kitwaritsemo, turwanya ibikorwa by'umwijima kugira ngo tugendere mu rumuri. Pawulo mutagatifu yabitubwiye, ijoro rirakuze, umunsi ugiye gucya, nitwiyakire rero ibikorwa by'umwijima maze twambare intwaro z'urumuri, tugendane umurava nk'abagenda amanywa ava, nta busambo, nta businzi, nta busambanyi, nta biterasoni, nta ntonganya, nta shyari. Atari kugisumbya ibindi ni ukwambara Kristo, ahubwo nimwiyambike Nyagasani Yezu Kristo. Ni ukuvuga gusa nawe, kugenda no kugenza nkawe, kwisesuraho uburanga bwe, kuzuramo urukundo rwe, kugendera mu rumuri rwe. Bavandimwe, nitugarukire Imana, nitwere imbuto z'ubutungane, tugane intebe ya penitensiya aho twakirira impuhwe z'Imana, maze tukigorora nayo kandi tukigorora n'abavandimwe bacu. Bavandimwe, igihe cya Advent ni igihe cyo kumva ko turi kumwe na Nyagasani, ko tugendana nawe mu gihe tugitegerejeho amizero mahire yo kuzabana nawe ubuziraherezo. Nikitubere rero igihe cy'ibyishimo n'amizero. Ibyishimo n'amizero bidashobora guhungabanywa n'ibibazo, amagorwa cyangwa ibyago by'ubuzima turimo. Ibyo byishimo n'amizero nibidutera imbaraga zo gukanguka aho twari dusinziriye, zo guhaguruka aho twari dushikamiye, zo gukomeza urugendo rwacu tugana imbere heza dutegurirwa na Nyagasani. Ahasigaye ibyo Pawulo mutagatifu yifurije Abanyatesaloniki nibyo nanjye mbifurije kano kanya mu ntangiriro z'iki gihe cya Advent. Imana y'amahoro ubwayo nibatagatifuze binonosoye, kugira ngo izasange muri indahemuka mwese nta makemwa mufite ku mutima no ku mubiri, ku munsi umwami wacu Yezu Kristo azaziraho. Bikira Mariya, we mubyeyi udutoza gutegereza uko bikwiye gucungurwa kwa bene muntu, waduhaye umwana Yezu Kristo, natwe urugero rw'ibyishimo n'amizero nyakuri iki gihe cya Advent kidutegurira. Nadusabire kwakira Nyagasani, Nyagasani dutegereje, no kwakira ingabire aduteganyirije muri iki gihe cya Advent. Mwese muzagire Advent nziza. Bambwiye kugira icyo mbwira, igito mbwira abavandimwe bacu baturutse mu gihugu cya Congo batumva ikinyarwanda. Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous avons commencé le temps de l'Avent. Le temps de l'Avent rime avec 4 réalités. La première réalité, c'est l'attente, le temps de l'attente. Nous attendons le Seigneur qui vient dans notre vie chaque jour, qui est venu pour accomplir le dessein du Père de nous sauver et qui reviendra pour nous prendre avec lui afin que nous puissions vivre éternellement avec lui. Préparons-nous à la venue du Seigneur. La deuxième réalité, c'est l'accueil. Le temps de l'Avent, c'est le temps de l'accueil.
Le Seigneur ne cesse de venir dans notre vie. Il veut habiter au cœur de notre vie, cheminer avec nous. Il est l'Emmanuel de notre vie. Il est à la porte de notre cœur. Il frappe. Il attend que nous puissions lui ouvrir la porte. Mais souvent, nous n'avons pas assez de temps, disons-nous, de l'accueillir. Eh bien, que le Seigneur puisse trouver du temps dans notre vie. Donnons du temps au Seigneur. Nous sommes préoccupés par tant de choses dans notre vie. Eh bien, le temps de l'Avent, c'est le temps de réserver une place de choix, la première place au Seigneur qui vient au cœur de notre vie. L'Avent, c'est le temps de la vigilance, le temps du réveil ou de l'éveil. Veillons et soyons vigilants. Le Seigneur nous fait des clins d'œil chaque jour, mais souvent nous sommes comme endormis. Réveillons-nous. Le Seigneur vient. Préparons-nous. Et qu'est-ce qui va nous donner, nous aider à rester vigilants? La prière. Renouvelons notre amour de la prière, notre temps de la prière. La parole de Dieu qui nous réveille, qui nous réconforte, qui nous corrige, qui nous redresse, qui nous guérit. Être honnête et fidèle dans les tâches que nous accomplissons chaque jour. Quand nous accomplissons bien nos responsabilités, nous sommes prêts à accueillir le Seigneur qui vient. Eh bien, soignons notre travail. Travaillons avec conscience et persévérance. Et travaillons à construire le royaume de Dieu ici sur terre, en attendant que nous puissions entrer dans le royaume des cieux. Les actes de charité et de miséricorde que nous accomplissons pour le Seigneur, quand nous aidons et nous nous rendons compatissants et miséricordieux envers les plus petits auxquels le Seigneur s'identifie. Le temps de l'Avent, c'est aussi le temps de la lumière. Rejetons les activités des ténèbres, comme Saint Paul nous l'appelle, nous le rappelle. L'ivrognerie, l'adultère, le vol et tout ce qui nous entrave sur le chemin de notre vie et qui nous maintient dans les ténèbres du mal. Eh bien, que ce temps de l'Avent puisse nous réveiller et nous conduire sur le chemin de la lumière. Et la lumière est le Christ. Celui qui le suit ne marche pas dans les ténèbres, mais il marche dans sa lumière. Que la Vierge Marie nous accompagne pendant ce temps de l'Avent, elle qui a su attendre avec persévérance et accueillir le Seigneur pour nous le donner, qu'elle prie pour nous, afin que nous puissions accueillir les bénédictions et les dons que le Seigneur nous prépare au cours de ce temps de l'Avent. Maudire advenenziza. Maya
umuvandimwe ugiye gukomeza aduha inyigisho ngufi nawe tumuture umubyeyi Bikira Mariya. Ndakuramutsa Mariya uje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Aka kanya rero tugiye gufatanya ikiganiro. Yewe nitwa Angelique Urukundo, ndubatse muri kominote ya Emmanuel mu Ruhango. Nk'uko mubireba rero, kubera ibihe by'imvura amasaha akaba yakuze, nagira ngo dufashwe kwinjira mu gushengerera Yesu aka kanya n'ijambo ry'Imana riri mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 3 umurongo wa 8 ritubwira ngo noneho nimugaragaza imigenzereze ikwiranye no kwisubiraho nyako. Bavandimwe banjye, Muromberi yatambutse ibintu byinshi padiri yabigarutseho. Turitegura umunsi mukuru wa Noheli, kandi iyo umuntu afite umushyitsi cyane ukomeye aramwitegura, haba mu buryo bwo kwisukura, haba no gutegura amafunguro amunyuze. Nta muntu uza gusura atagutunguye ngo agwe mu rugo. Ibyo ntabwo ari umuco w'ubumuntu. Twebwe rero natwe bavandimwe, mu kwitegura Nyagasani mu buzima bwacu bwa buri munsi, duhamagariwe kugira imigenzereze ikwiranye no kwisubiraho. Nta muntu n'umwe ushobora kwisubiraho ari uko ari gukora icyiza, ahubwo kwisubiraho kugaragazwa n'uko hari icyo utatunganyaga. Bavandimwe rero, buri wese muri aka kanya yakwisuzuma akareba ati niki ntatunganyaga, ni hehe ntatangaga urugero rwiza mpamagarirwa kugira ngo wisubireho. Igihe kimwe umwana wigiraga amasakaramentu, yigiraga isakaramentu rya batisimu, umubyeyi we yamufashaga kwitegura, akamubwira ati mwana wanjye, yabakoze agakosa akamubwira ati mwana wanjye, umuntu witegura batisimu ntatukana, ntarwana, ntavuga nabi, kuko wabatijwe atagira imyitwarire nk'iyo. Igihe kimwe rero papa waza gutaha, sinzi icyari cyabaye mu rugo cyatumye avuga nabi, aratongana cyane. Umwana aramwegera aramwongorera ati ese papa, nawe tuzajyana kubatizwa? Umwana isahita amubwira ngo ninde wakubwiye se ko ntabatijwe? Ati nuko wambwiye ko umuntu wabatijwe adatongana, atavuga nabi. Ubwo wabikoze rero nagize ngo nawe nturabatizwa. Nuko umubyeyi murumva imyitwarire yagize ku mwana, ariko agira igikorwa gikomeye cyo guca bugufi abwira umwana ati mbabarira, nari nshitswe, ntabwo nzongera. Muvandimwe wanjye, Yesu hari ibintu bitari n'ibihambaye, utuntu duto adusaba kugira ngo duhindukeho, twisubireho, abazavukira mu mitima yacu isukuye. Uwo mwashakanye agukeneyeho urugero rwiza, ntakeneye induru, ntakeneye ko umugwira nabi, ahubwo akeneye ko umugwira neza, akeneye ko umwumva ukamuha agaciro. Umukoresha wawe mu kazi agukeneyeho urugero rwiza, kurangiza neza umurimo uhamagarirwa gukora, ndetse ukabanira neza nawe mukorana. Abo ukoresha bagukeneyeho urugero rwiza, cyane nk'umuntu uzi ko hari agatambwe wateye cyangwa ushaka kwakira Yesu. Wowe ufite umurimo uyu n'uyu waba ushinzwe muri kiliziya, kabone n'ubwo waba ukeka ko woroheje, uri umukuru w'umuryango remezo, cyangwa se n'indi mirimo ikomeye muri kiliziya, buriya abakirisitu bakureba bagukeneyeho urugero rwiza.
haba mu mvugo. Ntabwo bakeneye kukubona usinda gwana icupa uririmba izo waririmbye mu kiliziya ngo uziririmbire mu kabari cyangwa se uziririmba wanditse umunani. Bakeneye ko utagira amakimbirane mu baturanyi, ubwumvikane mu bavandimwe, baba b'amaraso cyangwa se abo musengana, abo mubana mu mirimo itandukanye ya kiliziya. Ntabwo bakeneye ya mvugo ivuga ngo jya wumva ibyo mvuga ntukarebe ibyo nkora. N'ibyo ukora abavandimwe bawe barabikeneye. Nawe muvandimwe ndavuze uza gusengera hano, buriya hari ukuntu hari abantu bakwitegereza bakaba bakeneye imbuto z'isengesho ukura hano mu ruhango. Imyitwarire yawe ikagaragaza ko mu ruhango uza uhahurira na Yesu kandi ukamutahana. Ntare Yesu uza gutakambira hano mu ruhango gusa ngo ariko nugera hanze ukomeze wibereho uko ushaka. Mbega bakeneye ko imigenzereze yawe ijyana no kwisubiraho nyako. Nawe murwayi ufite uburwayi burambye cyangwa se ubona budashobora gukira, ariko buriya hari abagukeneyeho urugero rwiza mu kwihangana kwawe, mu myivurize yawe. Umuvandimwe amaze kuduha urugero mu kanya yuko yatekereje nk'umukirisitu uburyo bamusabaga kwivuzamo wakabona ntibumukwiye. Mu myivurize yawe ntube wundi uvuga ngo Imana irafashwa kandi ifasha uwifashije. Ese ni iki wafasha Imana? Bavandimwe, muri iki kiganiro gusa nkaho twenda gusoza, nagira ngo nkubwire yuko Nyagasani hari ibyo akeneye kuhindukaho rwose, kuko igihe cya Advent twahamagariwe guhinduka no kwisubiraho. Akeneye kuva mu businzi, akeneye kuva mu busambanyi, akeneye kuva mu guca inyuma uwo mwashakanye, gusenya ingo z'abandi, kuva mu bujura, kuva mu butekamutwe. Kuri iki gihe hari abantu benshi babeshejweho no guteka umutwe bakarya utwo bataruhiye, haba mu buryarya, haba mu mayeri menshi muzi bajya bakoresha. Hari abahura nayo wowe ugasigara uririra mu myotsi, kandi ibyo ntibimubuze no kumva ko ari nko kwihangira imirimo. Ushobora no kuba uri hano warakoze ibyaha bikomeye nko gukuramo inda ku bushake, ukica imfura yawe, ukica ikirondamfura, ugataho ubuheta ndetse n'ubuheture. Kandi wajya imbere ya Yesu ukumva ufite impamvu ikurengera, kuko wayiguteye yenda yakwihakanye, kuko ushaka kubaho utagaragaza ko hari icyo wahindutseho, kuko wafashwe ku ngufu, kuko se wabitegetswe n'ababyeyi, wowe ukumva ufite itegeko rikurengera. Nyagasani agukeneye kwisubiraho. Wowe wahotse ku kunywa ibiyobyabwenge, utumvira ababyeyi, ukumva ishema ryawe ari ukwishimisha, nawe Nyagasani agukeneyeho guhinduka no kwisubiraho. Icyo uyu munsi Yesu ashaka si ugutunga urutoki abandi. Hari umuntu uri hano yumva padiri yigisha, abantu bigisha, abandi batanga ubuhamya, akajya abwira Yesu ati iyo nakaba hano, iyo umugore wanjye aba hano, iyo umuvandimwe wanjye aba hano, buriya ubu munyumvishirije. Oya, uyu munsi Yesu ntagushaka mu kivunge, aragushaka wowe ubwawe kugira ngo wisubireho umwakire bundi bushya. Icyo Nyagasani Yesu uyu munsi akeneye ko usana ibyo wangije. Mu mutima wawe wareba kure, ukareba ibyo utagiye ukora neza, ukareba aho utitwaye neza, ugasana ibyo wangije. Muvandimwe wanjye Yesu agiye kuza dusanga, ariko aje no gufasha ibyangiritse mu buzima bwacu. Aje gusana ibyangiritse, aje kudukiza indwara, aje kuduruhura imitwaro dufite, aje kudufasha kwakira ibibazo ndetse n'ibitotezo twagize. Yesu aje kudusura iwacu nk'uko yagendereye Zakewusi.
uko yagendereye Zakewusi rero akamufasha gusana ibyangiritse, nawe Yesu uyu munsi nicyo kimuzanye. Muribuka ko hari ijambo ry'Imana batubwira ko Zakewusi yasanye ibyangiritse. Batubwira ko Zakewusi yisubiyeho akihana ndetse akavuga ati jyewe uwo nambuye nzamusubiza inshuro enye ibyo nari naratwaye. Nawe muvandimwe, nk'uko Evanjiri ya Luka umutwe wa 19 ubitubwira, ngo yagiye gucumbika ku munyataha, nuko Zakewusi yegeranya agasana aramubwira ati rwose mwigisha, 1/2 cy'ibyo ntunze ngihaye abakene, niba kandi hari uwo nahuguje ndamusubiza ibye inshuro enye. Ntabwo bigomba guciraho niba hari ibitaragenze neza, niba hari ibyaha nakoze ndasabwa kujya mu ntebe ya penetensiya, niba hari uwo nahemukiye ndasabwa kumusaba imbabazi, niba hari aho ninangiye nanjye nkanga gutanga imbabazi ndasabwa gutanga imbabazi. Ariko igikuru muri byose ndasabwa guhinduka, ndasabwa gucika ku ngeso iyo ari yo yose yari ntandukanya n'Imana. Bavandimwe, tugiye kwakira Yesu utubwira ati nubwo hari ibyo wagerageje ariko mfite icyo nkugayaho. Rero aho hantu Yesu agaya, nk'uko yabibwiye kiliziya ya Efesi mu byahishuwe, kiliziya yari yaragerageza kugira ubwiyumanganye mu miruho yagize, mu ngorane, mu bitotezo. Arayibwira ati ariko nubwo ibyo byose wabigezeho mfite icyo nkugayaho, nuko utakinkunda nka mbere. Ibuka rero aho wahananutse ukagwa, gira wisubireho kandi ukore ibikorwa nk'ibya mbere. Muvandimwe, gira wisubireho kandi ntibibi bya kera, nicyo Adiventi iduhamagarira. Gira wisubireho, maze Yesu uje gutembera rwagati muri twe, aje kugenderera buri wese. Ntubyumve nk'aho ari ibisanzwe nk'uko asanzwe abikora buri cyumweru cya mbere, ahubwo aje mu rugo iwawe, aje mu mutima wawe. Ntabwo ari mu kivunge, ni wowe ubwawe. Aje mu myenda yawe ikomeye, aje mu bigeragezo ndetse n'ibishuko uhura nabyo. Aje kukubwira uyu munsi ko umukiro utaha mu nzu yawe, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. Aje iwawe nyirizina atari mu kivunge, nakongorera akagira icyo gusaba kwisubiraho kuko adashobora guturana n'ikibi. Nawe mutega amatwi umwemerere, wisubireho, ugire imigenzereze ikwiranye n'abana ba Aburahamu. Nusanga kandi hari ibyo wangije, hari aho watandukiriye ukabaho imigenzereze idakwiranye n'abana b'Imana, nawe uce bugufi umusabe imbabazi, yiteguye kukwakira. Yesu araje ngo agufashe gusaba imbabazi, araje ngo agufashe no gutanga imbabazi ku waguhemukiye. Yesu aje rwagati muri twe, aje mu rugo rwawe, aje mu bana bawe, aje mu burwayi bwawe, aje mu bibazo byawe. Kandi Yesu ntashobora kugera ahantu ngo have ntacyo akoze, ntashobora kugera iwawe ngo have ataguhaye igisubizo. Aje kukubwira ko we wenyine aguhagije. Niba waramwiyeguriye ukaba waramuhaye n'ubuzima bwawe, aje kuguha umugisha mu rugo rwawe, kabana naho waba uzi ko ubona rugeze mu marembera, ariko numwizigira arasiga aguhaye igisubizo. Kandi Yesu Umukiza aje kugufasha kurera abana bawe, bamucira urubanza ubona ko byarangiye, ariko aje no kukubera umubyeyi. Hamwe wumva ko ubupfubyi usigaye ubona uri wenyine, aje kugutera ingabo mu bitugu. Hamwe wumva ko kwifasha urubyaro n'urugo n'ibibazo by'urugo bikunaniye kubera ko utakibana n'uwo mwashakanye. Bavandimwe rero, nk'uko
twakomeje kubyumva, twakire Yesu uje mu rugo iwacu, uje mu mutima wacu. Yesu uje gusanga, tumwakire adufashe kwicuza, adufashe kwisubiraho, kandi abe Yesu dutahana. Ntabwo Yesu akeneye ko uyu munsi wavuga nk'agahini ngo sindi umurinzi w'umuvandimwe wanjye. Kuri iyi minsi usanga imiryango myinshi itabanye neza, abavandimwe bawe, uwo muvindimwe, mwene wanyu, ugasanga ntimubanye neza, ariko ntashaka gutaha uvuga ngo sindi umurinzi w'umuvandimwe wanjye. Ahubwo icyo ashaka ni ugusubiza ubwumvikane mu miryango, mu baturanyi, maze twongera tukabana neza nk'abana b'Imana. Mucyo rero duhaguruke twakire Yesu uje utugana, Yesu udusaba kongera gusubiza, kongera kwitagatifuza, tugasana ibyo twangije. Yesu uje kudusaba gutanga ingero nziza ku bazidukeneyeho, kandi Yesu ukeneye imitima yacu ngo ayituremo. Duhaguruke tumwakire, tumuramye, tumwizere, tumwizigiye, kuko Yesu ni byose, kandi nagera iwacu arasiga akoze ibitangaza. Amen.